Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro n'inkuru za Afrifam TV. Reka twizere ko muri hose mumeze neza. Inkuru ishyushye ndetse inashimishije ku bakunzi b'umuhanzi. Twavuga ko muri iki gihe ahagaze neza muri muzika nyarwanda ndetse uri gukurikirwa kandi ufite n'abakunzi benshi. Mico The Best yambitse impeta umukunzi we amusaba ko bazabana. Koze cyane mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha. Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro n'inkuru za Afrifam TV. Reka twizere ko muri hose mumeze neza. Inkuru ishyushye ndetse inashimishije ku bakunzi b'umuhanzi. Twavuga ko muri iki gihe ahagaze neza muri muzika nyarwanda ndetse uri gukurikirwa kandi ufite n'abakunzi benshi. Mico The Best yambitse impeta umukunzi we amusaba ko bazabana. Umuhanzi Mico The Best yambitse impeta umukunzi we bitegura kurushinga, bashimangira urukundo bumazemo igihe kitari gito. Ku mugoroba kuri iki cyumweru tariki ya 4 Nyakanga 2021 nibwo uyu muhango wabaye mu ibanga rikomeye. Nta nshuti z'uyu muhanzi zari zihari kubera uburyo bwo kwirinda COVID-19. Makuru yifite nuko aba bombi bemeranyije kurushinga nyuma y'iminsi mike uyu mukobwa yerekanye Mico The Best wabo. Umuhango nawe wabaye mu ibanga rikomeye. Uyu mukobwa kandi bagiye kubana twamenye ko yitwa Clarisse. Ntabwo azwi cyane ku myidagaduro yo mu Rwanda gusa. Bivugwa ko mu minsi ishize aribwo yasoreje amasomo ye mu gihugu cy'Ubushinwa. Yigeze kujya amurika imideli nuko byamaze igihe gito. Yanagaragaye kandi mu gace gato ka filime bita Badlama yitwa Cowboy. Bivugwa ko bombi batamaranye igihe kinini. Inshuti zabo niko zivuga ndetse zimwe zivuga ko nta mwaka ushize bakundana. Ni ibyo kwishimira ku ruhande rwa Mico The Best. Ni intambwe ishimishije, ni intambwe iterwa n'abantu batari benshi ndetse ni intambwe isa nkaho ikomeye, ndetse twabifuriza ko urugendo rwabo rukomeza kugenda neza, urugo rwabo rukazaba urugo rwiza, urugo rw'intangarugero kandi urugo buri muntu wese yakifuza kugira. Murakoze mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha.